Niko ye muko, izi saha ni z'abandi bakobwa babyukiraho koko? Ubwo se ko wiyambitswe gutyo ugiye? Nengeye hano hirya ku muhanda. Sandara, sandara, sandara! Ubwo ntabwo uri kureba imbuga ukuntu isa koko? Utari woza ibyombo, utari wakubura mu nzu? Mama, ni uko ngiye kureba inshuti yanjye hariya hirya. Ako gakungu kawe n'abahungu wa mukobwa we, kandi mpora nkakubuza ariko ntuja wumva. Icara hano kugira inama niba uja wumva. None ubwo ntabwo wafata n'agakubuzo wenda ngo ugende umaze gukubura iyi mbuga? Mbese mama, hariya hirya ngiye ubu. Hariya hirya se hagize umuntu uza agasanga hasa gutya, yavuga ngo ugiye hariya hirya? Sanda, wafata umukubuzo ukabanza ugakubura ko waje unyubaha kondi nyoko, waje unyubaha wa mukobwa Mama, we. nari mbonye usigaye hano, ndavuga njye kureba inshuti yanjye, ndasanga wenda. Nje mbyuka ndi muri Bibiliya, nindangiza nje no gufata umukubuzo nkubure uryamye? Mama, nyine ndaza kugukosora. Ntabwo uva hano, ntabwo uva hano. Ngiye hariya hirya. Ntabwo uva hano utari wakubura singo. Ntabwo uva hano, ndabivuze ndi nyoko, niba uje unyubaha ntabwo uva hano. Nturi buhaguruke ngo uve hano udakubuye iyi mbuga, niyo yaba hari imbere y'umuryango. Urabanza ufate umukubuzo ucishe hano. Oya mama, ngiye hano hirya. Reba igihe izuba ryarasiye, uri kureba ahantu izuba rigeze. Sanda, uraza uragiye, ariko aka nakumiwe, ndahumaniwe. Babyeyi babyaye kuko umwana umwananiye. Sanda, uragiye, ariko Mana yanjye, ndahumaniwe. Sanda, ntugarukire hano, ntugarukire hano. Ariko kubyara nabi mwe ababyeyi mwe! Sanda, ntagiye ntananiye ibi bireke, nyirambike nyireke byikorere ko Sanda nagaruka ntamuhungiza, ndamwica mwe ababyeyi mwe. He, nicyo ngicyo cyo kuvugaho. Vuga ati none weho, vuga ati byerekere ha bije hariya, cyangwa tuvuga bya bindi kuri bya bindi umutinda utarya, tukabona abantu huzuye ibiryo. Aho ngaho. Muganire kwica ibiryo mwa. No, ikibi cawe uvuga wasamye, kandi buce kugira uvuga uri sérieux ibintu byiki, uvuga utari guseka, uri kumwenyurira hano hano hari ibiryo. Yajya uri guseka. Eh? Uzi ibiri kubera mu nda we? Wakireka se, wakireka. Reba, reka tumubwire, sibyo ngo pastor, reka tuganire. Tuganire. Ah, reba mwana, iri kukubwira singo rero uba tuvuge nk'abantu baba papa mbese. Oya. Abapapa mu nda kenze, mu nda byarangiye. Dore inzira igiye kwa Sandra ni iyi ngiyi, si tugiye tujye kumureba. Nabi, ni inshuti yawe? Ku biryo ureba ni kwa kundi wowe uri ku biryo ukabona noneho ibiryo rubonye. God have mercy upon us. Ya mwari mubonye nawe. Sinzi ukuntu byari biteye. Kuriya. Oya mwani. Byari bibaye. Ibiki mu Mu biki? Mu bibaye iki? Hari ibintu nari mbonye. Bari kureba amabuno bari kuhatwara nk'amapine. Yewe, niyo tumushize muri genge. Ariko rero- abaye ariko rero- urusambo ariko atangiye umva- kugira irari. Njye nayimba. Sandra, bite? Ariko se mwana. Mama, nanjye nari ngukumbuye, nari nje kureba. Ngo nde? Uvuze ngo nde? Chéri wawe? Ubuse ko ari uwanjye n'uwawe? Arakubeshya nabi, ntabwo wapi. Utambwiye ko ari chéri wawe wa kabiri? Yeah, she's my girlfriend. Ngwiki? No, sha, wowe se? Kumana Sanda, wasaze. Umwana. Utabibona, utabibona. Iyi ni inshuti yanjye. Karasa wapi kabisa. Sanda, uri muzima? Niwe wa mbere. Uri inshuti yanjye, none ngo boyfriend wanjye ngo ni uwawe? Nowera, urakoze, urakoze. Nese ubaye? Nanjye nabibonaga, nanjye nabibonaga. Wabonaga iki? Iyi ni inshuti cyangwa Inshuti yawe ko muraziranye se? Oya. Yego komana. Gusa oya, yanyibeshyeho gusa nyine. Uzamubaze neza, wasanga hari ahantu anzi, ariko Ibi ni ibiki koko? Twari ubwa mbere naramubonye, baby. Bigiye nakubabaza, twigende. Komana, cyakoze ndumiwe. Ah, sha, birababaje nawe. Cyangwa nibyo uri kumbesha? Ya se, subizi ko ari we wenyine. Ntabwo ujya unyizera. Ubu ararakaye, arandakariye mu bintu Ya, ntazi. Wowe nyine uzamubaze. Gusa nyine ndabona ari nk'ubwa mbere njye mubonye. Gusa nkumve kumva nukanze, ahubwo usa nzihe. Nyine uzamubaze neza. Umukobwa wabaye iki? Wabaye iki umukobwa? Umukobwa wabaye iki? Wambwira ariko, mbwira. Mbwira, nta kibazo, sibyo? Mbwira. Umukobwa wabaye iki? Wabaye iki umukobwa? Hmm? Wambwira ariko, mbabarira umbwire, sibyo? Mbwira, wambwira. Umukobwa wambwira. Wabaye iki? Mbwira, wabaye iki umukobwa? Wambwira, mbabarira umbwire. Nizanye ubwanwa ni vakari man vakari. Reba abantu bameze nk'abari gushwana, bareka tukabakora iwabo, wasanga hariyo n'ibindi bikora atari. Ndaje, ndaje, ndenda kahambi, ndenda sha. Tweza kigura igende. Ko abantu bahana mwese ni ukunsitoreza. Sita yagiye ashaka ngo arangire igende. Ariko njyewe ndababwiza ukuri, mujye murajyana mu ariko ntacyo, nanjye nzakira umunsi umwe sibansuzugura. Igihe nabo bazambona kambe nisinzire, baga batumye umuntu arata anasinzira. Ngagi, Ngagi! Mubyo nagukuriye mu cyaro iwanyu nkuzana muri uyu mugi i Musanze, nakuzaniye gusinzira? Karumbabuja. Ni bande basohotse? Ni bande basohotse? Basohotse. Mbwira umuntu wasohotse n'uwinjiye. Uwinjiye harimo Ninde winjiye? Vanessa, Vanessa, Vanessa anarankubise aka kanya. Yinjiye? Yasohotse? Yasohotse. Genda Ngagi, ugiye gutaha. Yanambwiye ngo ninanga akasohoka ngarambesha ngo ko namufashe ku ngufu, mabuja. Ugiye gutaha, ibyo ntabyo ndi kumva. Mabuja, rwose ndakwinginze. Ariko abo bana koko ko bananiye, bane na zamu nizaniye nabo bagiye kunanira koko. Ndakwinginze, ntabwo bazongera gusohoka. Uzamubwire ngiye ku muhanda. Niba ikintu ugiye gusanga wasinzira, hari utuntu ngiye kuza ku muhanda. Yego mabuja. Nta muntu wemerewe kwinjira hano, hagiye hinjira abana banjye. Nubwo nabo bananiye, ariko ntabwo nabaheza. Ntawe urongera, mabuja, nawe hari igihe Hazagira umuntu nongeye gusanga yicaye hano mu nzu, uzahita uzinga utwawe tworoshye. Ibyo nakugura nzabisigarana, uzasubirana ibyo wavanye hano, nta n'itike nzaguha. Yego mabuja, ariko nawe ndagufungira. Ariko nta kundi mana, ariko koko mana, njye nacumuye iki? Njye nacumuye iki kugira abantu bose bansuzugura ngo niko ndizaba? Ariko nta kundi, kamwe ngome, ndabizi ko Imana izantabara, izantabara. Si abantu badukurikiye kuva kera muri mwe. Reba baca umugani mu Kinyarwanda. Oya, murashaka iki? Hari igihe ntuba bya bindi bibazo bigize. Mwege musakitse, musakitse. Njye mwari mu Umuturira gwe. Murashaka iki? Icyo kintu ni reba aciye kure, nagiye mu magambo ndi guhezagira henshi. Twe nindi iri kutugenza ku biryo. Ibiryo bya bindi byo mu nkono. Twe dushaka ibiryo, nta n'ikindi turi kubasaba. Twe muduhe ibiryo tuje kwirira. Muje kunseka namwe, muje kunseka. Kumuseka wabaye iki? Ndabona umuntu yibabariye, ndimo ndamuhuza yanjye no guceceka. Oya, twe twebwe se si ibiryo gusa, ni ibiryo. Noneho twebwe duhe ibiryo, twebwe turagusetse. Si wamubwira turagusetse. Ko musetse, reba dore abareta, ariko ni byo. Ndabireba. Ibiryo undi mabusha ni wewe, undi wowe mabusha, tujye kuzatuma kogereza telefone. Zamu, asizamu, wowe wakinguye. Jenda bisabye, je mwegera inyuma, jemo n'umubare mwegera inyuma. Fungura abana n'abashitsi bawe. Abashyitsi barasiriye, uri nyir'urugo, mwaje murareka, ariko jewe ushaka kunsubiza mu cyaro. Zamu, ninde uri kukubwira? Ninde uri kukubwira? Mwese uri mabusha. Ndavuze ngo fungura aho ngaho. Turayirase, turayirase. Amabusha ugiye kumuzana. Umuntu ntiyakizirika. Nyine zamu. Wareka kunyongorera ariko. Sindagufasha koza ibyombo. Ibyo nanjye nabyiyegereza, ariko mwaje murareka, je banyirukana bajyana mu cyaro, jewe nibasubirayo, nibadasubira nje ndafunga. Zamu, fungura. Iki, reka kunsunika iki. Zamu, urareba nzakubaza basi, nzakubaza hanze. Mabusha hanze nkande je ndi mabusha ko ndi zamu, ariko mwaje murareka izi ngegera muzisubizeyo. Zamu, nakwiye ko atari ingegera. Uyu ninde? Uru rwanda amafaranga uzana urwahe? Zamu, basi nzaguha amafaranga. Amafaranga kwasa, amafaranga n'ubundi ntibanyirukana. Twinjire amafaranga. Ariko reka nkubwize ukuri, iminota 2 ibyo ugiye kuba nkubahe vuba vuba, iminota 2, urukumva? Yego. Ugiye vuba vuba, ariko oya, shaka kunsoza njyewe ugiye vuba, njyewe utajya ku murambo. Yemwe mwese, kandi se telefone nayo ndayibagiwe, muhamagara abantu dufitanye gahunda se, kandi nyitaye. Ega gusaza na stress zaba ari abana batete zatuma aba muzima. Nsubire mu rugo nje kureba. Gira. Winjiye ma. Agiye kugenda igira guca mu rugo. Aho mwawe muri kuganira. Nawe gira ngo guca noneho asa uri kugenda. Ukana na sinashirega mu ukana na kano. Kwanza nakahano. Buriya. Mbese iki gisabye Mujye vuba mugende, mama atabisanga hano. Twumvikane. Turagwereka tumaze gusenga. Mana yacu, mana yacu, turabwereka abantu turi. Bari rwose barabimara. Ariko yari iryoshye burya. God have mercy upon us. Mwumvishe? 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 Uzagure yawe n'umutima wawe, uzagure yawe n'umutima wawe. Mani mureke mujye gake. Sandra, Sandra, Sandra! Mbega ibiryo! Ni ibiryo byanjye, ni ibiryo byanjye. Byawe? Byanjye. Hano ni mabuja baraduhaye. Narwo rwarahanze. Nguru nguru. Waje urajya be. God have mercy upon us. Wowe ni mabuja se mabuja kandi noneho sha maragiye. Kare mabuja. Mabuja kuri se. Nibagiwe telefone. Nta wayikuzanira se? Iri mu cyumba, ntabwo wahita uyibona, reka nyifate. Umva nyine mabuja. Ariko hari n'ukuntu ntuzi si bakoropaga. Mu cyumba cyanjye ntabwo wamenya hano nabitse. Rero ujya ukoropa hasi kuri sima, ntabwo ujya ugera mu bintu ugiye kubikura. Se ko ndi kubona hari ukuntu ibintu bimeze? Oya, ntabwo ari ukujya ahubwo Ngende. cyagihe basigaye nabiriye, niyo mpamvu. Nta kibazo, kurya nta kibazo. Eh. Icyo nakubujije ni kimwe no kwinjiza abantu. Kagende njye kuyifata, nta kibazo, ndahita ngenda, sibyo? Kurya byo nta kibazo. Barabishe, babahaye bazi inama. Bana we, baranyirukanye we, baranyirukanye, nta kundi. Ariko ato ntibashaka babakubita si harimo ibyana byose. Ndavuga ko yanutse, ntimubeshya, nkavuga ngo yanutse, yambeshe kazambesha ngo namufashe ku ngufu, yanyemereye amafaranga, yankubita no ku bidudu, aravuga ngo nimbivuga ngo azabivuga. Ako asya ndara u Rwanda sha. Ariko mwe uzaza urajyana isafuriya, siyo mpamvu utabyibuha. Muretse mabuza, nzanira ikiyiko. Ukoresha ataragize umutwe munini. Nanjye niyo mpamvu nabaye umudari. Rero bitwaga n'iki kubyibuha? Reka kakambya ako gahanga. Dore imbavu nakudari ikiboko. Zingahe? Zingahe? Nema kuko kunaniye, nema kunaniye, utangiye kuzana amasazi bikegera ukabazana mu mbuga yanjye. Mama, banziriye n'ibiryo. Isafuriya barayogeje, barayimennye. Mama, nabarakoze ku muhanda. Nshinzwe kurengegera n'akazi njyewe ntaha ibyo gupfusha ubusa nandagaza hanze. Mama, ko nabonye bashonje. Iyo bajyana mu rwawe ne uzashaka urwaye ujya hasi. Bapfuye neza. Bageze kurya ibiryo nagasigaye umwana wanjye. Izi ngegera none zindira n'ibiryo by'umwana zigakunda. Oya, ntabwo turi inyegereje, ni pocket. Gapoketa amabona yawe ntabwo kandi umva kubwira ndavuze mpaguke ngende mpaguke. Sigira umuntu utangana. Wari nakubwiye ngo iki? Mabuja, mva kubwiza. Nari nakubwiye ngo iki? Ubwize buti mabuja, reka uretse maze funga kugira ngo n'ibigaruka. Nawe ugiye guhita ubakurikira. Mabu, reka nkwereke. Nakubwiye ngo iki? Umva nkubwize ukuri mabu. Nakubwiye ngo iki? Mabu, reka nkubwize ukuri, reka emera nkubwize do mabu do, reka pfukamye, reka nkubwire. Nta kindi kintu nshaka kumva. Umva unyumve mabu, umva nkubwire ikintu basi ngende na ariko mbikubwiye. Umukobwa wawe yaje imbere yanjye pe, yapfukamye n'imbere yawe uri kureba, yaje arambwira ngo nintaramuka muretse ngo yinjire ngo urasheri we, ngo nabari abana akore ku muhanda. Uyu mukobwa ngo baratapanga ngo kunyirukana, ngo kandi ngo naho nzaza ngo bazaba baragenda baranyirukanisha. Ikindi yankuye no ku bidudu mabuja. Uyu mukobwa yananiye nziza. Mabuja, nibanze kuvuga, nta wundi muntu uzongera kugaruka mabu, ceceka basi, sibyo? Yamwe mwese, abana banje bose. Reka kurira basi, reka. Za, haguruka.